Twongeye kwifuriza ibi byiza mwese mukomeje gukurikirana gahunda abaryankuna TV idahwema ko bategura no kubagezaho. Tunyurwa no kubona ibiganiro tubategurira bibashimisha. Iyi televiziyo ni y'urugaga nyarwanda ruharanira igihango cy'igihugu RNP abaryankuna dukorera kuri murandasi mu buryo bw'ikoranabuhanga rya YouTube. Tubona gushimira mwebwe mwese mwakoze subscribe kuri televiziyo ikubitira ikinyoma hakubuye. Wahitara kora subscribe nawe wakwitura kubikora hasi wakanda no kuri iyo nzogera ugasangiza abandi ndetse ukaba wanatanga igitekerezo cyawe. Muri aka kanya muri kumwe na Gicyubahiro Amani mfatanyije na Sandra Uwera na Irakoze Sofia tubahaye ikaze. Uyu munsi ni w'ikiganiro cyacu cya kabiri aho tuzirikana intwari yacu bije hashize umwaka umunsi ku munsi. Nyuma yo kubageza uko abaryankuna twigira ku butumwa bwa Kizito Mihigo ngo dutere ikirenge cyacu muke, uyu munsi tugiye kwizihiza intwari yacu tutazibagirwa. Nkongera nkihanganisha umuryango wa Mutagatifu Kizito Mihigo wabuze umwana wabo. Zari inyigisho zikomeye, zari inyigisho zo guteza igihugu cyacu imbere, inyigisho ze. Kizito Mihigo mufata nk'umwe mu Banyarwanda bake bimenye. Ariko Kizito niwe waririmbye ati iyo ntaza kuba mu mwijima sinari kumenya urumuri. Ikiganiro cyacu cy'uyu munsi kiribanda ku butumwa abaryankuna batugejejeho batubwira uko babona Kizito Mihigo icyo bigiye mu butumwa bwe ndetse banamwizeza ko ikivi yatangije baharanira kuzacyusa. Irakoze watangira utugezaho ubutumwa bwa Hamisi. Cyubahiro umuryango na Hamisi yatwandikiye agira ati banje gushimira abaryango nabo mushumi aho bari hose ku isi mbifuriza amahoro n'umugisha kuva kuri nyiribihe. Nasaba gukomera ku rugamba kugeza ku gitonyanga cya nyuma cy'amaraso. Intwari Kizito Mihigo njye mwibuka ko yari umuntu utararangwaga n'umuzi w'ivanguramoko. Yari umunyakuri w'ingeri zose uri mu baharaniye gahunda y'amahoro arambye mu Banyarwanda. Nkaba ndangije nsaba buri Munyarwanda wese kugira ikirenge muke. Hamisi. Mbere y'uko nsubiza Cyubahiro mikro, reka nanjye mbagezeho ubutumwa bwanjye. Kizito Mihigo umwaka urashize inkoramo nasosi kuvugije ubuzima. Nubwo utakiriho ariko ubutumwa bwawe, urukundo rwawe ndetse n'ibyo waraniye byose ntaho byagiye. Njye ku giti cyanjye ndabizirikana, wambereye urugero rwiza, nakwigiyeho byinshi. Ni ugucinzika mu Banyarwanda, urabyigisha kugeza naho ubyitangiye barabikuziza. Nkwijeje ko nzafatanya n'abandi baryankuna ikivi watangiye tukazacyuza. Uzahora mu mitima yacu, uri intwari, komeza uruhukira mu mahoro kwa Jambo. Reka muri aka kanya twumve ubutumwa bwa Pascal Nyirimana. Murakoze kumpa ijambo kugira ngo ngire icyo mvuga mu kwibuka umuvandimwe wacu Kizito Mihigo. Kizito Mihigo kuri njyewe naje gukurikira ubuzima bwe cyangwa ibikorwa bye amaze kwitaba Imana kurusha uko nabikurikiraga mbere, ariko mu kubikurikira nsanga inyigisho ze zari inyigisho zikomeye, zari inyigisho zo guteza igihugu cyacu imbere, zo kuteza amajyambere mu mibanire y'Abanyarwanda aho turi hose. Kuri izo mpamvu rero nkaba numva cyane cyane nkatwe urubyiruko ruri hanze n'ururi mu Rwanda twagombye kongera ingufu kugira ngo umurage yadusigiye utazibagirana. Yadusigiye umurage w'urukundo, adusigira umurage wo kongera ngo Abanyarwanda tubone ubwigenge n'ubwisanzure bwo kugira ngo tubashe kuganira kandi tubashe kuzongera tugakunda igihugu cyacu
aho twaba turi hose ubwo rero nkaba mvuga nti ntago yenda byari ngombwa ko kugira ngo abanyarwanda twumve izo nyigisho ze byasabaga ko ahasiga ubuzima bwe ariko nanone kuri uyu munsi nkaba mvuga ko ubuzima bwe butapfuye ubusa cyangwa kuba yaratubereye igitambo bitapfuye ubusa kubera ko yenda nkatwe urubyiruko dushobora kuba tutarakurikiranaga ikibazo cy'u Rwanda rwacu cyangwa ikibazo kiri mu gihugu cyacu nk'uko yenda tubikurikirana kugeza ubu ngubu kubera ko hari abo twicaraga bitewe yenda n'ubwoko twavukiyemo nuko iriya leta y'agatsiko iri kuyobora igihugu twumvaga ko igihugu nta kintu kitubwiye aho twibereye tumeze neza cyangwa tuzaguma aho twibereye ariko urupfu rwa Kizito Mihigo rwatweretse ko abanyarwanda aho twaba turi hose n'ubwoko twaba twaravukiyemo bwaba bw'abahutu bwaba bw'abatwa n'abatutsi twese akababaro ni kamwe kandi twese ubuzima tubayemo kuba benshi tuba hanze y'igihugu cyacu twarasize familye zacu mu gihugu yenda barumuna bacu bakuru bacu banyogokuru basogokuru n'ababyeyi bamwe muri twe n'ababyeyi bacu bitatworoheye ariko Kizito Mihigo akaba yari yaratweretse cyangwa yari ari kutwereka inzira ako kababare twakikuramo tukazongera tugasangira n'abo bavandimwe bacu twasize inyuma ubwo rero urupfu rwe bamwe yenda mu bihe bya mbere rwasaga nk'urwaduciye intege ariko uyu munsi yo mbitekerejeho nsanga ahubwo rwaradukinguriye imiryango yo kugira ngo duhure n'urubyiruko bagenzi bacu tuganire ku bibazo dufite iwacu mu gihugu kandi duharanire kurangiza ibyo bibazo dufite iwacu mu gihugu ubwo rero kuri njye nkaba nasoza mvuga nti urupfu rwe yenda ntirwari ngombwa ariko rwatumye bamwe mu rubyiruko turi hanze dufunguka mu mutwe kandi twumva ko twese turi abana b'u Rwanda tugomba kurwana ku gihugu cyacu kugira ngo twongere tugisubize mu mahoro murakoze dukomeje kwimbika mu kiganiro cyacu Isandra wahita utugezaho ubutumwa bwa muvandimwe Valence muvandimwe Valence yagize ati Kizito Mihigo ndibuka ko muri we harimo ubumana bwuzuye mbega ari imana muntu ni nayo mpamvu yemeye kunywera ku gikombe cy'umubabaro kubera icyo yari cyo navuze haruguru igikombe cy'umubabaro kiramuryohera arakiranguza kugira ngo agaragaze urukundo ikirenze ku munyarwanda aricyo ndi umuntu icyo namwigiyeho nubwo ntarabishobora ariko nshaka guharanira nuko ugira urukundo ruharanira inyungu z'abandi by'umwihariko inyungu z'u Rwanda n'abanyarwanda nubwo izo nyungu zaba zisaba ko ziboneka mu rupfu rwanjye cyubahiro reka dushyirireho abadukurikiye ubutumwa bwa Bwana Mugenzi Emmanuel ndagira ngo mfate aka kanya mbanza gusuhuza abanyarwanda abari mu gihugu abari hanze aba bari kurengana kugeza kuri uyu munsi wa none nkongera nkihanganisha umuryango wa Mutagatifu Kizito Mihigo wabuze umwana wabo bakamubura mu manzaganya kandi nkongera nkihanganisha abantu bose Kizito yari yarereye imbuto ko babuze umuntu w'ingenzi twabuze intwari twabuze umuntu tudashobora kongera kubona ariko tukaba twicaye kuri uyu munsi wa none tugira ngo twibuke umwaka amaze agatsiko kamwishe ariko nkabankeka ko ako gatsiko kumwica atari igisubizo kabonye ahubwo nkeka ariyo ntangiriro y'irimbuka ryako uyu munsi wa none rero nkabanza mvuga nti imbuto Kizito Mihigo yatwereye ndumva zigomba kubyara byanze cyangwa bikunze kuko ndabona umwaka umwe ushize uko abantu bari basinziriye uko abantu batinyaga ntago ariko bagitinye ahubwo bezwemo n'imbuto barahaguruka
bakaba badatinya kuvuga karengane kabakorerwa kugeza kuri uyu munsi wa none. Izo mbuto rero nkaba nifuza ko zakomeza gucengera zikazagira kuri buri muntu wari we wese, kuko burya hari ikintu cyitwa ubujiji inda nini kiri mu ntore. Umuntu witwa intore basangiye icyita rusange usanga ari abantu bitandukanya n'ubwenge bwabo, ugasanga umuntu ubwenge yarazi buragiye kubera ibyagambiriye kandi bidafite ahantu byamugeza. Kuko ndibuka tucyumva inkuru mbi yuko Mutagatifu Kizito Mihigo agatsiko kamwirengeje, nabishyize ku rukuta rwanjye rwa Facebook, hari intore zanyanjiramye zirantuka zimbwira ko ntamuzi, zimbwira ko ibiki n'ibiki, ariko ntabwo byanciye intege, ahubwo nyuma yaho babonye isi yose yabanjamye ku buryo ubwo ntakeka yuko hari ikibazo ikibazo cyabajeho nyuma yaho, nkeka wenda ko bifuza n'ayo magambo ko hari igihe bazifuza kuyasubiramo ariko badashobora kubona n'uko babigarura. Nkaba uyu munsi wa none mpaguruka cyane cyane nk'umwe mu bagize akanama gakuru k'abaryankuna, urugaga rwacu abaryankuna ruharanira igihango cy'igihugu, tukaba dufite intego yo guca inzigo. Iyo ntego yo guca inzigo rero tukaba twarayisigiwe na n'abaryankuna b'umushumi, harimo na Kizito Mihigo na Cassien Ntamuhanga agatsiko gahora gahonda urutoki, ndetse na Nyamihirwa agatsiko kirengeje. Kugeza uyu munsi wa none rero ibyo bintu nk'uko mbona mbisubiramo kari kazi ko nikamara kwica abo bantu abantu bose bazaceceka, bakaba aribwo baceceka. Ariko ubu ndahamya ko kugeza iki gihe abaryankuna bari ku isi hose, bari mu gihugu hose, bakwiye ahantu hose, bikaba bituma imbuto za mbuto agatsiko kavuga ngo kaba kagiye gukora ibintu ahubwo kagira ngo gasibe, ahubwo kaba kari kugomorora isoko. Isoko ubu yaraje kandi nkeka nta kizayihagarika. Kuri uyu rero twibuka umwaka umwe agatsiko kamaze kirengeje umwe mu baryankuna w'umushumi Mutagatifu Kizito, tukaba twebwe ubwacu cyane cyane ku giti cyanjye narafashe intero yo kutongera gutinya rwose, nanjye ngomba guhaguruka nkavuga nshize amanga nkaba ntashobora kurebera, ku buryo kuri uyu munsi wa none mpamya ko ubu imbuto yansizemo ihora ingurumanamo. Iyo nkuru nyiyumva yarambabaje kuyakira birananirana, ndetse numva twacitse igikuba, ariko kugeza uyu munsi wa none twaravuze tuti rireka ibyo kwirabura turirabura ubu twareze, ahubwo ubu twambariye itabaro tukaba tuzaruhuka ari uko tumaze kugarura Abanyarwanda, ariko igihugu tumaze kugicukura tukagikura ku gacuri, kandi twese dufatanije cyane cyane urubyiruko rukiri hanze rukicaye rureba ko nagira mbabwire ko ntawe bitubereyemo, muhaguruke muze twese duhaguruke igihugu cyacu tuzakibohora. Nkaba ari byo navuga ko mvuze ibya Kizito sinabivuga ngo mbimareho, murakoze. Cyubareka nanjye mbabwire icyo nigiye cyangwa nibukira kuri Kizito Mihigo. Kizito Mihigo ni urugero rwiza rw'intwari y'igihugu yaharaniye amahoro igakunda n'igihugu. Ntiyigeze arobanura abantu ku butoni cyangwa ku bwoko. Yakiraga buri muntu wese wamusangaga. Iteka ryose yahoraga yibutsa Abanyarwanda ko aho bari hose mu mpande zose z'isi bagomba kuzirikana ko bose ari bene mugabo umwe, ko bose ari Abanyarwanda. Yakoresheje impano ye yahawe n'Imana yigisha amahoro, ubumwe n'ubwiyunge mu Banyarwanda. Natwe urubyiruko twahisemo gutera ikenge muke duharanira amahoro, ubumwe n'ubwiyunge. Tuzahora tumwibuka. Turacyari kumwe ku Baryankuna TV. Reka nanjye mbagezeho ubutumwa bwa Rwego Shango utahatanzwe. Yagize ati "Kizito mwibukira ku nyigisho yatangaga zirimo kubabarira, urukundo n'ubwiyunge, namwe igiye gukunda abantu bose ntarobanuye amwoko, kuko Abanyarwanda twese turi bamwe, dukwiye gusigasira inyigisho yadusigiye tukazigisha n'abandi kandi tuzigarukaho cyane, ndetse akajya byibukirwa buri mwaka." Naho njye ku giti cyanjye Kizito Mihigo namwigiyeho cyangwa mwibukiraho, Kizito yansigiye kuba umuntu nyamuntu uzira urwango, amacakubiri, ko twese turi Abanyarwanda dukwiye kureba iduhuza kuruta ibidutandukanya.
atariho mukungugu na handi wayasanga atari kwa ryango na TV. Kora subscribe, uduhe like, ukore share, unatanga igitekerezo cyawe. Ubundi udukurikire kuri Facebook yacu RANP abaryankuna no kuri Twitter @abaryankuna. Ushobora no kutwandikira kuri email yacu abaryankuna@gmail.com. Ahasigaye kurikirane niyumvire uko baryankuna akubitira ikinyoma akuye n'akoropye. Iyi ni televiziyo kubitira ikinyoma hakubuye abaryankuna TV. Turacyabagezaho ubutumwa bw'abaryankuna bizeza intwari yacu Kizito Mihigo. Irakoze watugezaho ubutumwa bwa Muhire. Cyubahiro umuryankuna Muhire nawe yatwandikiye yagira ati: Kizito, mwibukira ku bikorwa by'ubumwe n'ubwiyunge, kwigisha amahoro n'ibyishimo. Mu butumwa bwe nize guca inzigo kandi ko ubwiyunge bushoboka hadahejwe igice cy'Abanyarwanda kandi nabo biciwe. Ubutumwa bwakomeza kuba umusingi mu guhuza Abanyarwanda hashingiwe ubwiyunge nyakuri nk'umusingi w'iterambere mu Banyarwanda. Muhire, nyemerera kandi Cyubahiro nkomeze kubwa mugenzi wacu Karisa Christopher wagize ati: Kizito Mihigo adusigiye ubutumwa ndetse udusigira umukoro ukomeye, ariko tuzakomeza guharanira kugera ikirenge mu cyawe. Uko watangiye amahoro, gusaba no gutanga imbabazi n'ubwiyunge ni ubutumwa bukubiyemo ubutwari buri mu Banyarwanda by'umwihariko umuryango akwiye kugira ubwe. Uri intwari itaritaye ku Cyubahiro, ubutunzi cyangwa se irindi raha ryagakwiye kunezeza urubyiruko. Wahisemo kutaba ikigwari kugira ngo wubure u Rwanda. Kubanisha amahoro Abanyarwanda tuzabikurikiza. Nshuti Rungano, aho uri nezerwa kuko amaraso yawe atamenekeye ubusa. Iratwibutsa ingoma ya mwanga, nibwo bashumitsa bemera Imana, abagenda n'ikibondo Kizito. None ndawugiye ukirumuje ne. Isandro twimbika mu kiganiro cyacu watugezaho ubutumwa bwa Kaina Murarambere. Cyubahiro, Kaina Murarambere yakoze mu nganzo agira ati: Wabaye intwari ubu muhanzi, sinzibagirwa duhurira mu Buganza nibwo wari ukiva i mahanga, biboneka ko uzanye ubutumwa iyo mbimenya sinari kuhava. Mbibona utangiye guhanura Nyamihirwa na Muhanga, mudatana nditegereza ndanyurwa, nzambasanga mukanya ko guhumbya ndababura. Sanga umubisha yabatwaye nteza amatwi, insakaza amajwi ndyamye numva impanuro iruta izindi ngo abavandimwe nabo n'abantu. Hidoyica azize niki? Nk'ejo bundi turakubona uhambiriye amaboko umugome akuri inyuma, nyamara urabagirana nk'umumarayika. Ntibyatinze bakurega ibinyoma, ariko iyo bakureka bokanyagwa. Itariki yarabaye ntibanyurwa, birangira bazi ko bakumize, nyamara uranga urahanura abenshi n'abakwiganye umuco wawe. Tuwufashe dutya, amahanga hageze aratangara, natwe duhagaze ducanye itara tubabwira uwo wari we bambe, kuko twe i Rwanda twakumenye kandi ntiduteze kurambika uruhembe rw'umuheto w'ubumwe waharaniye. Wagaragaje ko gukomera nk'umuntu, kwikunda no gushimisha abakomeye atariyo nzira yo kunga Abanyarwanda. Uhitamo kubishwa iby'Abanyarwanda bose nta kuburobanura. Aho uri urutubererere, kuko umuntu n'urukundo byawe bikomeje kubura mu bana b'u Rwanda. Komeza utubere urugero, ntituzakwibagirwa. Suzana, Suzana. Karame, karame, mugabo mwiza. Iyo hino mubwire. Nari umwitabye. Harya uriya mwana wacu Muhire amaje kugira imyaka ingahera? Uravuga Muhire? Muhire urabona atamaze gusazara? Ubu niyujuje imyaka 25. Reka ndebe, harya twamubyaye ryari?
twamubyaye muri 98 ubundi se umugeni wamuboneye ni ibiki bituma ubaza imyaka ye nagira ngo mushyire rubura agasanga rugira azamujyane kurahira muri FPR yego uko umwana wabuze se agasigara yangara niko wa mugabo iyo FPR si yituraje ihinga udufaranga nari kwigurira imbuto si waduhaye rugira uwo ngo ni imisanzu ya FPR naho ari umwana urihira ishuri kandi wa mugore uzankorera ishyano urashaka kunteza barabicanye ariko papa ko numva musa nk'abatongana byagenze bi ndorere mwana wa dore ngo sarashaka kukujyana kurahira muri za FPR reka tumujyana arahire ingoma murayiramya kuyanga inzizi uzasanga ugihumeka umva papa nawe ibyo bisubizo bikuye ubu gugu yabikemeye amakuru yose washaka waya sinkuciye mu ijambo umbabarire nk'umubyeyi uzi ko FPR ushaka ngo ujye kurahiramo yo na Kagame bashinzwe kugira uruhare muri genocide igihe twahereye ndabirambiwe ibi si ibintu by'u Rwanda uzi ko FPR RDF na Kagame wabyo bashinzwe ibyaha byibasiye inyokomuntu haba hano mu Rwanda ndetse no muri Congo ziriya daso polisi n'abasirikare rwo barasabana FPR na Kagame babitera abantu barunzwe muri gereza abasenyerwa abambuzwe ibyabo n'abaruzwe epfo na ruguru FPR na Kagame none ngo ninjye kurahira reka neva ibyo si byasho singiye kwigaragura mu kidendezi cy'amaraso ya mimwe na Kagame na FPR ngo ni ukurahira wapi papa ibyo bintu ntabwo bishoboka kweri mbabarire kandi mbanoga agashabije iby'umwana wanjye avuga ngo njye kuraba rubayiza nabanze imana nababyungura bose mbabwira ibi bintu turivemo tubivanemo n'abana bacu Banyarwanda kazi igihe cy'ubuzi twabayemo kirahagije buri wese niyisuzume asubize amaso inyuma arebe aho FPR na Kagame bagejeje u Rwanda uwitikiye yamufungiye umuntu uwitafungiye umuntu yaramwangaje uwo itangaje yaramunyaze uwo itanyaze yamugize umushomeri uwitagize umushomeri yamupfutse umuntu abandi bagira ibitange mu gihugu cyabo igihe kirageze ngo twitandukanye nayo tutazasangira ibyago nayo ubu butumwa mu bugejejweho n'urugaga nyarwanda ruharanira igihango cy'igihugu RANP abaryankuna tugana ku musozo w'iki kiganiro reka mwiyumvira ubutumwa bwa Gashuma Gerard wagize icyo atubwira ku muhamagaro wa Kizito Mihigo ni mugezi wacu umutima ukiye Constance ugiye kubitugezaho umuhamagaro wa Kizito Mihigo Kizito Mihigo mufata nk'umwe mu banyarwanda bake bimenye bakanamenya icyabazanye hano ku isi mu gihe cyo Kizito yajemo nk'uko mubizi cyari igihe cyuzuza uruhererekane rw'umwijima mu Rwanda aho umunyarwanda yakomeje kuba umwanzi w'umunyarwanda urwango inzigo n'amacakubiri ari byo biyobora abanyarwanda muri iyo nkubiri yahitanye benshi niho Kizito Mihigo yaje aza azanye ubutumwa ndetse afite n'umuhamagaro wo kubihindura umuhamagaro we nge nawuboneye mu bintu bitatu ari byo ubuzima bwe bwose kuva avutse kugera atabarutse ibihangano bye birimo indirimbo cyane cyane indirimbo yaririmbye akanaziririmba no mu bindi bikorwa bye birimo gusura no guhumuriza abahemukira u Rwanda bari mu magereza gusura no kwigisha urubyiruko aho ruhurira nko mu mashuri n'andi ndetse no guhumuriza abanyarwanda bose bagizweho ingaruka n'urwo ruhererekane rw'inzigo mu banyarwanda umwihariko wa Kizito ugaragarira mu bintu byinshi ariko nge navuga kimwe cyo kumva igihugu mu buryo bwihariye no kwiyemeza gukora ibikomeye akagikura mu kangaratete yagisanzemo ubwo yaririmbaga indirimbo twanze gutoberwa amateka yatangiye agaragaza ko afata u Rwanda nk'umubyeyi bamwibarutse hanyuma agashimangira umuhamagaro we wo kuruhoza no kurukura mu mabi ya rusanzemo nanone ubwo yaririmbaga indirimbo ye igisobanuro cy'urupfu yagaragaje uko abona abanyarwanda bose ari abenegihugu kandi ko bakwiriye guhabwa agaciro bose soza navuga ko kimwe na niyo mugabo Kizito yaramaze kubona igihugu nk'umubyeyi gusigara n'abawe bagusize kikaba inshuti ikunambaho izindi zagutereranye kikaba kandi indangagaciro iruta izindi nk'uko yabiririmbye agira ati turi abana b'u Rwanda nibigarukiraho ahubwo kandi yanamenye ko ari inshingano afite nk'umwenegihugu mu kugitunganya no kukigira uko akifuza nubwo
kumubura bibabaje ariko twibuka ko ari kumwe natwe bice mu muhamagaro we no mu bikorwa bye. Irakoze watugeze ubutumwa bwa Honore. Cyari kizito umwaka urashize witahiye ariko kuva wataha ubuzima bwanjye bwaranyutse ajami. Narabanje nkimara kumva iyo nkuru mbura icyo nkora n'icyo mvuga puruta mbere y'uko ugenda hari harabanje Moni Doyer de Jeunesse Kobe Bryant yari yarambabaje ariko kuvumva ko nawe witahiye byambabaje kurusha ibyo nari narumvishe kurusha. Ubwo nibwo natangiye gusubiza amaso inyuma nibuka ubwo twahuraga bwa mbere muri 2003 mu bukonje bwa mu gitondo ku murongo imbere ya ambasade y'Ububiligi i Kigali dushaka visi tujyana i Burayi. Ndongera nibuka twarageze mu Burayi uri kudufasha guherekeza umuvandimwe JP. Nyuma nkakwibuka undirimbira La Marche Nuptiale de Mendezuren. Ibyo bihe uko ari bitatu byari bihagije kugira ngo njye nkora nkwibuka gusa nyuma y'akarengane wahuye nako nubwo aka kanya mbifata nk'inzira wagombaga gucamo kugira ngo dukanguke wahinduye ubuzima bwacu turi benshi. Reka nkubwire bimwe mu byambayeho mu mwaka umwe gusa. Nahinduye foto ya profile ya application zose bwa mbere mu mateka nkuraho Arsenal shyiraho ifoto yawe. Ibyo nkibikora natangajwe no kumva benshi mu nshuti n'abavandimwe bampamagara cyangwa banyandikira bambwira ko nikozeho. Ibyo byanteye kwibaza byinshi ku gihugu cyacu n'akarengane kakirimo. Guhera uwo munsi natangiye kurwanya akarengane mu Banyarwanda no kuvugira abadafite kivugira. Nabuze inshuti imwe yahisemo kuba rukurikira izindi. Nungutse abavandimwe benshi barimo Reza Vanger ribaruwariraye kanze guhakwa niswa amazina n'ikigarasha demai intera hamwe kanze guhakwa gusa iryo nakunze kushandi ni kanze guhakwa. Jean profite pour amesse gira ubwira yanshyize kuri urwo rutonde. Nahuye kandi menyana n'inshuti nyinshi kandi nziza ntari kumenya iyo utatwitangira. Nubwo twababaye kandi tukibabarira rimwe na rimwe turagushimira ibikorwa byiza watangije kandi iminsi yose tugerageza kugera ikirenge mu cyawe kugira twunge abanyarwanda kandi tubatoze ubworoherane. Akazi karacyari kenshi ariko urugendo watangiye benshi bararukurikiza kandi babikora neza nubwo batotezwa abandi bakaburirwa irengero. Twavuga nka idamange Karasira na Bahati badutwaye mu minsi ishize na n'ubu bataragaragaza aho aherereye. Komeza utube hafi aho uherereye kandi ukomeze udutize ingufu mu bikorwa byacu bya buri munsi. Reka duhite twakira mutima ukeye nawe atugeze ubutumwa bwe. Kizito Mihigo, hashize umwaka umunsi ku munsi bakwije tukabimenya bukeye bwabo. Kuba wapfa habaye ibintu byinshi cyane. Ngerageje kwiba amagambo yawe navuga ko ari giyemera nk'amarira kuko mu by'ukuri na n'ubu ngubu navuga ko narakira urupfu rwawe nkavuga ko nk'uko Masabo yigeze kuba yabivuga bikiri ibikomere. Ku rundi ruhande hari igihe numva meze nk'itseko kuko urupfu rwawe rwatumye mpura n'abantu benshi duharanira ibintu bimwe tugafatanya. Uko abantu bamwe baje ari bashyashya mu buzima bwanjye ni nako abari babusanzwemo ariko ari iby'uburyarya cyangwa ari ibintu bidafite umwimerere bagiye. Nzakomeza kukwizeza ko urugendo watangiye gukunga Abanyarwanda nzarukomeza ko niyo nacika intege nazahagarika kandi mushimira n'amasomo wakomeje kugenda uma mu by'ukuri akaba ari ibintu bimfasha umunsi ku munsi. Mbere yo kurangiza nagushimira ko watumye menya Imana nkamenya Imana n'urukundo rwayo rutagira aho rurangirira nkamenya kwikunda nk'umuntu waremwe mu ishusho ry'Imana nkamenya no kubona abandi nk'abantu baremwe mu ishusho ry'Imana nubwo hakiri urugendo. Muri uko kumenya Imana niko naje no gusobanukirwa urukundo nkamenya ko urukundo ari yo nzira yonyine itugeza ku byo duharanira. Reka nkureke uruhukire mu mahoro kandi nzirikana neza ko umwuka wawe ukunze kugenda ukomeza intumwa zawe. Komeza utuyobore igihe tuzajya tuba twatandukiriye ujye utugarurira mu nzira nziza. Reka tubageze ubutumwa bwa nyuma twagejejweho na Ntamuhanga Kasi. Bavandimwe Banyarwanda baryankuna nshuti za Kizito,
umwaka urashize tumwibuka twumwunamira. Uyu munsi nta byinshi mfite byo kuvuga no kumuvugaho kuko hafi ya byose yarabyivugiye. Kizito, kimwe n'abandi bantu benshi, twese twari twaremeye amagambo n'imigambi bya FPL yavugaga ko ishaka u Rwanda rwa bose, igahinyuza ibyo bavugaga ko u Rwanda rwuzuye nk'ikirahure cy'amazi. Ariko Kizito ni waririmbye ati iyo ntaza kuba mu mwijima sinari kumenya urumuri. Kizito yamaganye abapfubyaga genocide bayishakira utubyiniriro, yibutsa abanyarwanda bose ko genocide ari wo musaraba wabo, yiyama abadutobera amateka maze akomerwa amashyi n'abantu benshi. Avuze ko agahinda k'abacu bahitanywe na genocide katagomba kutwibagiza abandi banyarwanda bazize urundi rugomo rutiswe genocide, arahagurukirwa aterwa imijugujugu ngarapfobije, asabirwa gucibwa n'ibihangano bye birahagarikwa. Mbega u Rwanda, mbega barwo! Binyuranye n'imitekerereze ifutamye y'ubutegetsi bwa FPL bushyize imbere kwirirwa buzenguruka isi buhiga abanyarwanda cyangwa bubateranya n'ibihugu by'abacumbikiye, Kizito yararanguriye mu ijwi rirenga yibutsa abanyarwanda aho bari hose ko batagomba kwibagirwa ku isoko. Ati Amerika n'Uburayi, Aziya na Oceania, ibihugu bya Afurika nibiducumbikire, ariko ntitwibagirwe na rimwe ko turi abana b'u Rwanda. Utumva ibyo se ubwo yakumva ibihe? Kizito Mihigo, kimwe n'abandi banyarwanda benshi bafite igihugu ku mutima, yisanze hagati y'ubutegetsi bwa FPL butegekesha ihame nk'iry'abakoloni ryateranya utegeke, azenguruka igihugu cyose yigisha imbabazi, ubumwe n'ubwiyunge. Abakabarone abarirwa bamwica umuryango, abahamijwe ibyaha bya genocide abasanga mu magereza hirya no hino, abigisha ubwiyunge, imbabazi, ubumuntu no kuva ibuzimu bakagaruka ibuntu. Ariko leta FPL yo yari inyuma ahinze ihinga mu rwiri, ikomeza gukora ibikorwa bigaragaza ivangura, iheza rya bamwe, agahimano n'itonesha bidatanga icyizere na gito ku bwiyunge burambye, ubundi gatekinika imibare ikivugira ibyo ishaka ngo ikigero cy'ubumwe n'ubwiyunge kigeze muri za 90%. Ubuzima bwa Kizito Mihigo, inyigisho ze, ubutumwa bwe yakubiye mu ndirimbo ifatwa n'ifungwa ndetse n'urupfu rwe ntibyatwigishije gusa, ahubwo byanahumuye amaso benshi. Byahumuye amaso abanyarwanda n'abanyamahanga bibwiraga ko FPL irajwe ishinga n'ubuzima bw'abanyarwanda, by'umwihariko ubwo abacitse ku icumu rya genocide yakorewe Abatutsi. Byahumuye amaso kandi abacitse ku icumu bari bazi ko ari ba nyiramudakubitwa bafite umurinzi n'umurengezi wabakuye mu yarubamba. Ubu ngire ngo nabo barabyibonera ko ahubwo intorezo igeze ku gishyitsi. Uwacitse ku icumu, uciye ukubiri na buriya butegetsi, uhita w'umuciro rwo gupfa, n'uwo buretse none bumutega iminsi bukamutega igico. Byahumuye amaso kandi abajyaga bizera inzego zimwe na zimwe za leta, bose babonye ko zikoreshwa, Ribio n'abandi bashimusi, iyo polisi umuntu apfira muri kasho yayo ngo yishwe n'amashuka, si umwe si babiri. Murebe nk'ire laboratoire Rwanda Forex Laboratory ngo yemeje ko ngo Kizito Mihigo ngo yiyahuye. Mbese iyo laboratoire yemeze ibi, ubwo wajya gupimisha ibizamini ntiyakubwira ko ufite ibirwara ibihimbye, kuko tuzi ko ihimba. Mwiboneye kandi n'iby'itangazamakuru rikora n'ibyo ryakoze. Kiliziya Katolika yahangiye indirimbo amagana n'amagana, ntishobora no kugira ikimuvugaho. Mbega u Rwanda, mbega barwo! None se nyuma yo guhumuka hakorwa iki? Bihehe ngo iyo bayivugirije induru izita impundu z'abatabazi, Mutamika yijyana. Bayikubita ibishirira iti nimumurikire ndebe, Intamika yijyana. Abadutanze kumenya FPL no kuyisobanukirwa bahereye kera basemerera ngo bamagana kandi bagaragaza ibibi byayo. Abo barwanaga tukavuga tuti nta kindi mwavuga, mwanze kwemera intsinzwe. Abayihozemo tutubwo mwananiwe kugabana ibisahu n'izotanye. Abanyamahanga tutubwo namwe mwabuze aho muca ngo mudusahure mudukoroneza, muradushakamo isoko. Kugeza ubwo natwe dukuze turahumuka turahweza, tubona ko FPL ari ikibi kiruta ibindi u Rwanda rwigeze kugira. None se dukomeze turebere, dukomeze dutega gahanga, bakomeze badukuremo ab'ingenzi,
dukomeze dukoreshe uburyo bwo kwamagana bumaze imyaka 20 saga butagera ku musaruro. Abaryankuna bo mu kinyejana cya 15 bashyize umutima hamwe, babashije kubura u Rwanda rwari rwarubitswe mu buryo busa neza neza n'ubu FPR yarwubitsemo. Kugira ngo bagere ku ntego, ntibyagombere ibitero simusiga bivuye he na hehe, ibira mambo na Ndori wari hanze bacicyanzo yinjira mu gihugu, barugaro baruhereye imbere. Ntitwakomeza gutanga abagabo, abo twatanze barahagije. Ntidusaba uruhushya rwo kubura igihugu cyacu. Ntitwakihangana birenze, ntawe dutegereje, ntawe bitubereyemo. Soza, nagira ngo mbabwire ko igihugu cyacu cyishwe nuko abanyarwanda bene cyo bigize kandi bakomeje kwigira indyarya, abandi bakaba barigize kandi bakomeje kwigira indyamirize. Nyuma yaho dutahuriye ko FPR ititeguye gushyiraho umurongo mushya utandukanye n'uw'abakoloni bashyizeho, ugakomezwa na MDR Parme Hutu, ugakomezwa na MRND, FPR nayo ikaza ikinjira muri uwo mujyo ariwo wo gucamo ibice abanyarwanda ushingiye ku moko amayeri wakoresha ariyo yose. Muri Gashyantare 2014 niyo mugabo Nyamihirwa yateguye itangazo ry'impinduramatwara Gacanzi ngo rinonosorwa na Kizito Mihigo, nanjye baringejeho ndi umugisha. Ibika bibiri bisoza iryo tangazo biragira biti, reka mbibasomere: urubyiruko dushyize ahagaragara iri tangazo nk'ikimenyetso cy'intangiriro y'ibitekerezo mpinduramatwara hagamijwe kurandura amahame yateranye utegeke n'akaruta kandi karakamera yoretse igihugu muri iki gihe. Ni nyuma yo kubona neza ko nyuma y'imyaka irenga 20 ishize abanyarwanda leta yishe baruta ubwinshi abivuga ko yarukoye, abo yagize impunzi baruta abivuga ko yacyuye, kandi abo yakenesheje baruta kure aho yakijije, dutangije impinduramatwara Gacanzi. Iri tangazo ntabwo turishyize ahagaragara riturutse ku marangamutima y'ubwoba bwo gutinya gupfa, umujinya twaba dufitiye ubutegetsi n'ababuriho, agakungu k'abasore, irari ryo gushaka kujya mu butegetsi, ishyari ryo kuba umwe muri twe hari amahirwe yaba yarabujijwe kandi ayafiteho uburenganzira cyangwa andi marangamutima y'uburyo bwose. Ibi tubikoze kubera urukundo dufitiye igihugu cyacu n'abanyarwanda bose muri rusange, kandi twiyemeje ko binabaye ngombwa twiteguye kumena amaraso yacu kugira ngo igihugu cyacu kirokoke kandi abagituye babeho bafite icyizere cy'ejo hazaza. Twari tubizi rero kandi twari twiteguye no kumena amaraso yacu kubw'igihugu cyacu. Ni nyuma yo gusobanukirwa ku buryo budasubirwaho ko hari ibibazo bikemurwa gusa n'amaraso. Kubw'ibyo, nyuma ya benshi tumaze kubura mu buryo bumwe n'ubwa Kizito, nimwogoshe imisatsi, muce inzara, muvane mu mwenda wo kwirabura, mwambare uwitabaro. Niba ari by'amagambo, ndakeka nta warusha Kizito na niyo mugabo kuvuga meza kandi ingirakamaro. Kizito na niyo mugabo twemera ko ari abatabazi, ndetse abatabazi b'abacengeri. Ihuriro ni ihuriro. Imana y'u Rwanda ikomeze babe imbere, mugira impagarike n'ubugingo. Ari kasiye nta muhanga. Reka dusoza amakuru yacu dushimira itsinda rigari ry'abanyamakuru ryaduteguriye. Mwagejejweho nanjye Cyubahiro Amani mfatanyije na bagenzi banjye Wera Sandra na Irakoze Sofia, mbonereho no kubashimira naho ubutaha.